bagashyizeho kuri miliyoni ariko si ugucuruza izo ni facilities zo kugira ngo abantu babashe gukora icyo gikorwa kuzukakira ijambo ry'Imana si no gusangira gusa umugabo akora ibitangaza abantu bararwaye gusa ikintu kiriho utumva ikintu arakirwanya ariko ucyumva aracyumva niyo mpamvu abifite n'abashoboye twagombye kuba duhari ahetse rero u Rwanda cyane cyane muri iyi minsi mikuru aha duteguriye igiterane gikomeye ni igiterane kizamara iminsi itanu kibera nyine mu itorero rye muri Zelafat Holy Church yaravuze ati rero ati ntabwo abanyarwanda nabaheka njyenyine maze bituma tumira umunyabitangaza cyangwa umuntu ukoreshwa n'Imana ibitangaza bikomeye ni mu bishop cyangwa mu pastor witwa Nema Prophet Nema Skatenda n'uwo muri Congo Kinshasa ni umuntu ukoreshwa ibintu bikomeye usengera mu master akomeye wabanye n'abazungu benshi Imana ikabakiza mu byukuri kumubona ngira ngo ni ibintu bitoroshye hano mu Rwanda ariko bishop aramutuzaniye kuri bishop yarebye kure atuzana umugabo w'ibitangaza umugabo w'imbaraga umugabo akora Imana ibintu remere natinyaho za stade abantu badahujuru ari umunyafrika akuza kandi ibitangaza akaboneka niyo giye harya kunuzuka mukurikirana ukare imbaraga afite nagira mukubwira utatsi witegereza kuza mugonde katumubwira cyiza cyane butanyemera ndakwemera cyane akazose byagutwara ngo hagere uzazikoresha ari kumubone kuko numubona ntago uzatahukure Imana ishimwe numenya ko umuntu atuwemo na Yesu numenya ko ahantu haboneka Imana kabone naho byagutwara ubutunzi ukwiye kubishyira mu imbaraga mpaka umugezo w'Imana ishimwe amen niki cyabaye nkuko yabivuze bajya gushaka urwego barangije barurira hirya yo kurira simbi ibyo basakazaga nimba yari amabati nimba yari amategura Nchuti bakunzi ba Iyobokamana TV turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo ni kwa kundi mumenyere ko tugira gutya tukazana abantu batandukanye maze tukabasha kuganira nabo murabona ko twicanye n'abakozi b'Imana n'abantu mumenyere ko Iyobokamana TV numva nishimiye cyane kuganira nabo kuko mwari mumaze iminsi mutanyumva cyane cyane mu biganiro bitewe na gahunda zindi muntu abarimo ariko nishimiye cyane kugarukana aba bakozi b'Imana mureke tubakire tubahereze ikaze ku Iyobokamana aba pastor mwiri we neza kandi muraho murakomeye cyangwa mwaramutse bitewe na naho umuntu abari Urajoweri amakuru makuru turashimye Imana wa buturongiye twishimiye cyane kubakira kuyoboka Imana TV murakoze muratangirana no kwibwira abantu badukurikiye bamenye ngo tujye kubana na bande muri kino kiganiro kivuga butumwa ya urakoze cyane twongiye kwishimira kuba kuyoboka Imana tugira ngo tuganire niyo tuganira tunezeza kabiri nishimiye kuba ndi kumwe n'umukozi w'Imana François umugabo w'amateka nubaha cyane igihe nitwa Ntambabazi Jean Baptiste nk'ibisanzwe Imana ibahe umugisha amen Imana imuhe umugisha umushumba namwubahira byinshi kereka dufite umwanya wo kubirondora duhereye ku bw'umurimo w'Imana yawuntanzemo magambo y'ubwenge Imana yamuhaye aho muriza imitima y'abantu benshi no ku myaka nabyo hari inama z'abakuru yangira ibijyanye na experience y'ubuzima no gusengera mu butayu bwinshi kuvusha yajyaga twakira yaranabuyoboye ku gikongoro mu mazi ndarona abapastori benshi bitwa ba bishop rugagi ni benshi cyane bajya bakomeye hano bajya bambwira ati ntamba bazitura mwibuka ayobora ubutayu bwo kugikongoro mu mazi ku mazi ya ntaje atujyayo n'undi mugabo usigaye ukomeye cyane akatwakira tukagubwa neza wow ahubwo igitangaje buriya twaherukanaga kera ndi gato nari munsi ya Gilbert cameraman wawe no tuza kongera guhura warakuze narakuze narabaye none nange
buriya dukorana ikigani namwe bahese niwe cyangwa se urumva haraciye mu imyaka myinshi kuko urumva najyaga njyayo mbere yuko nsubira ku ishuri muri secondaire urumva nikera cyane kuko hari igice negeze impagarika amashuri ndi muri secondaire nyuma nongera gusubirayo okay yangira ngo ni ibintu byumvikana cyane pastor Ntambabazi afite ibigo bikomeye mu abantu benshi baramwibuka ejo bundi ndibuka na turi kumwe tuganira na bishop Harerimana Jean Bosco no mushumba wa Zelafate Holy Church mu Rwanda uri no gutegura ibikorwa bikomeye bijyanye n'ivuga butumwa wenda turi buze kubivugaho cyangwa ndi buze kubivugaho nubwo atari cyo nyirizina mbatumiriye ariko nawe numva avuga ati ndakwibuka nanjye ti kugikongoro mu mazi twaje gusenga ati ni naho Imana yampereye amasezerano yo kuzaba umushumba urumva rero afite nyine uburyo yubashwe n'abantu benshi abantu bakwiye kumenya ko nta kintu kikora yego ibintu byose bifite background bifite aho bituruka isuku igira isoko niko abanyarwanda bajya bavuka amen ntago rero ubuzima hagazemo amavuta afite uyu munsi iby'Imana ari kumukorera ari ibintu byapfuye kwizana ntago babyizanye tukiri muri aya mavuta rero yo gusenga reka adushyira imbere y'Imana kugira ngo ayirarike izibane natwe muri iri vuga butumwa tugiye gukora Imana nyiricyubahiro nyirubutware nyirubushobozi kubw'imbaraga n'ubushobozi ndagushimiye cyane kuba turi imbere ya kamera y'iyobokamana kandi ndagushimiye kuba ndimwe na François Joel ndetse mwamimana na Gilbert turi imbere y'ubwiza bwawe muri kino cyumba reka umwuka wera w'Imana tuzeho ibitekerezo byacu bimurikirwe n'umwuka wera w'Imana kandi ntutume satana abone urwaho muri kino kiganiro aho ukomeze kuduha insinzi turacyagukorera turacyagukunda turacyari kumwe urakoze mwami kumvise gusenga kwacu mu izina rya Yesu amen ya nkunda rero kugira gutya nkabaza ku nkuru ziba zigiye zitandukanye wenda ashobora kuba ari umuntu wambaye icyo gitekerezo akavuga atari kubona ari ukuntu twumva inkuru ntidusobanukirwe nyirizina ikintu ziba zishatse kuvuga Yesu rero yagiye mu rusengero cyangwa mu cyumba ahantu nyine basengeraga we n'intumwa n'abandi bantu benshi batandukanye nuko abantu bari barwaje umuntu bumva yuko Yesu yahaje bafata ingobyi baheka umurwayi wabo rero bamujyana nyine aho Yesu ari kugira ngo abashe kumusengera amukize bahageze abigishwa bamubera ibamba bati ntabwo rwose tuguhereza inzira ati ntibishoboka naho uri bunyuri kubera kwizera bari bafite avuga bati uko byagenda kose nitumugeza kuri Yesu uyu muntu ari buze gukira byanze bikunze bituma bayiga imibare cyangwa amayeri yo kujya gutobora hejuru mu iparafo bafata wa muntu bamumanurira kuri Yesu wa muntu koko yaje gukira bari bamwimye inzira ngo ajye yasanga Yesu amusengera kire ariko baje kuyimuha ubwo yasohokaga ubundi buriya iyo nkuru ishatse kwigisha iki abantu bari kureba iyobokamana TV cyangwa abakristo muri rusange reka ntangire kuri pastor urakoze cyane Imana iguhe umugisha ngewe ikintu cya mbere kintu njyohera nuko bamwimye inzira yinjira bakamuha isoka yakize ubundi iyo ufite ubundi ufite ibibazo nta muntu guhinzira nta muntu guhinzira urakoze kubivuga ni ikigisho nkunda cyane ngira ngo ubundi yaratuye Kaperinawumu Kaperinawumu mu gihe burayo ni Kafarinawumu bisobanura umusozi w'abahojejwe kw'abahojejwe ariko se uko yarahojejwe we oya yaratuye Kafari nawo yes. ya Kafar umusozi nawo bahojeje ariko haba yaramugashye haba nta muntu umwitaho ntibavuga imyaka ntituzi niba ari umugore ntituzi niba ari umugabo ariko ngo abahetsi baramuzana bumvise ko Yesu ahari kandi kuko umenye ni ikintu kigoherega ariko zikwitwa umunyamugi umugi utawufite sikwita gutura ku musozi ufite izina ryiza ariko ukawuruhiraho yego this uzi kwitwa izina rya Mutoni muteteri kandi bakudiha buri munsi uzi kwitwa Mugisha kandi ntawe ufite uzi kwitwa ngo ihogoza dore amazina meza y'abantu bitwa yaratuye ku musozi mwiza Kafarinawumu ariyo Kaperinawumu ariko amugaye abahetsi rero baramuzana bahageze basanga babimye inzira burya mu kibazo si benshi batanga inzira mu gisubizo ariko barayiguhada yego kwe biravuze ngo n'undi mukira avuga ati tihohora ngo naho mukira avuga yihonga none ariko ikintu nashaka kuvuga ahangaha babuze inzira bati abahetsi hariyo mpamvu ntakwiye guha agaciro abahetsi umuntu wagusengeye umuntu wakubaye hafi
ntiwagombye kumufata uko ubonye. Barangije ngo bageze bamubaho kumusubizayo bashobora kuba impamvu bari bamuzanye bari barambiwe akajagari ke kumva kuri toilette kwa rumperekeza kurya gutyo ati tumujyane Yesu yaje bageze ati bageze bati noneho rero ntabwo tumusubizayo ndimo ndakora ikiganiro ntabwo tumusubizayo ntabwo tumusubizayo kuva rero ngo ntabwo tumusubizayo no kuvuga icyahangaha no kuvuga ngo pote twamujyanye tuzi ko Yesu ahari bari hambo zasanga abanyamasengesho bujya kenshi ntitujya duturanirwa usengera ikintu mwaka imyaka ufati icyonzo cyo nzahava twamenye ko Yesu ari mu nzu begera inzu barasakambura kwa kwizera ndebere ni ibintu nka birindwa rero naho abantu bazima bigenza abinyinzi ruzatetswe ntawuzagwinzira mu buzima keretse Imana yonyine noneho bahetse ariko ngiye nka gaciro abahetse bamuzanye basakambura inzu ikintu cyanteye ubwoba nta cyangombwa basabye ntibasubye nyine babati icyo twabonye cyo ni uko umuntu agize gute arimo ngo barangije barapima babize n'imibare buryo umuhetse wese azi imibare abaza agasozi yabwira Imana ikumva mwavuze ngo batusuraga ba bishop bazakutureba n'abandi benshi tutabivuge nawe arasibazaga ku gikongoro buriya yakibaza impamvu ko umuntu agiye mu butayu ubundi umuhetse ni umenye hakwiye kuvuganira n'umwami ariyo mpamvu bo dusengera ngo arangije amanukira hagati neza aramanuka ikintu nakunze icyo ari cyo bamushyize imbere ya Yesu ntibamanuriye inyuma barangije baraceceka umugozi ntiwacika ubumanuye urwego buriye ntirwahakana amabati ntiyahakana ariko abantu barahakana burya yowe mu buzima tubamo ikibazo cya mbere ni abantu n'igisubizo ni abantu burya ubundi umuntu akwima inzu ariko ntibishoboka hanyuma arangije ngo aramuhagurutse icyo kintu nkura muri rasoma ikintu ndivanamo icya mbere ni ukudacika intege bati twamenye ko Yesu ahari turamwinjizamo kabiri gushaka uburyo ugera imbere ya Yesu umugize imbere ya Yesu yego nuko njye mbyumva bibiliya iravuga ngo mushakashake mushakashake kurushaho kumenya icyo umwami agize gute ashima gushakashaka ni ijambo riva ku gushaka bikarenga gushaka bikaba noneho gushakashaka mu buryo bwose bibiliya iravuga ngo ushaka n'umwete azagera gute azambona kugira ngo tubone Imana bidusaba gushyira umwete reka ngaruke wenda ku kirema n'abahetsi nk'uko abivuze mu buzima dufite abantu bagiye baduheka buriya na cya kirema cyo kwiremba ryitwa ryiza kujya kihagere gifite abantu bakihagejeje baragihetse kuko bibiri bivuga ngo ntiyarashoboye kwijugunyamo bigaragara ko yararemaye mu buryo bukomeye no kugera hariya ku irembo atari kubasha kuhagera icyo nacyo ni ikindi dufite abantu baduhetse mu buzima mu by'ukuri Imana ibahe umugisha amen icyo ntibashoboye kudukiza turikugendana ntibashoboye kudukuraho uburwayi dufite ariko bafite ubushobozi bwo kugira gute bwo kutugeza imbere ya Yesu bafite ubushobozi haleluya bwo kumenya aho Yesu ari bakadutereka imbere ye Imana ishimwe ushobora kuba wowe jowe ubuzima bwanjye utabuhindura ariko ufite ubushobozi bwo kunterekaho aho Yesu ari umuhetsi ubundi yakagombye kuba umuntu utarambirwa yakagombye kuba umuntu udacika intege yakagombye kuba umuntu utivovota aba bahetsi wumve ko ikintu cya mbere baraje ngo basanga abantu ni benshi banabimba n'inzira nk'uko umushumba yavuze icyo ni kimwe yakiba abandi babanebwe bari kuvuga batasike aho twahereye tumuheka turarambirwa ariko bo ntibacogoye bamenye gusa ko Yesu ari muri iyo nzu ikingenzi ni ukumenya ko Yesu ari muri iyo icyo kintu muracyumva ikingenzi ni umenya ko ahantu Yesu ahari imbaraga zose byagutwara ngo uhagere uzazikoresha ariko umubone kuko n'umubona ntabwo uzataha ukuri Imana ishimwe n'umenya ko umuntu atuwemo na Yesu n'umenya ko ahantu haboneka Imana kabone naho byagutwara ubutunzi ukwiye kubishyiramo imbaraga mpaka umugezeho Imana ishimwe nicyo cyabaye rero nk'uko yabivuze bajya gushaka urwego barangije barurira hirya yo kurira simbizi ibyo basakazaga nimba ari amabati nimba ari amategura bajya gusakambura ikindi iyi nzu sinzi nimba yaragiraga purafo urumva bajya gushaka imigozi
sinzi uko inzu yareshyaga miremire ku buryo nibamumanuramo batari bumudimbure kuko hari umuntu akumanura ariko akagutiba icyo bita gutiba ururimi rw'iwacu akakudimbura mbega kubera ko atakumanuje iki imigozi bo rero bakoze ikintu kugeza ubwo bamanuza uyu murwayi cyangwa iki kirema imigozi kigera imbere neza yande ya Yesu Mana ishimwe dufite abantu baduhetse urumva ariko baje babonye inzira zigoranye adutata atashye tesinjye wamugize gutyo ubundi bagomba kwivuta ariko ubundi nitwe twamugize ikirema urumva ariko bo haleluya bari bafite umutima w'impuhwe bari bafite umutima w'urukundo bumva bagomba kumuheka kugeza ubwo bamuteretse imbere yande ya Yesu aba bahetse kubabona muri iki gihe biragoye abahetse wenda hari abagifite agatima baza bakakugeza ariko basanze abantu bahari babuze inzira ya bugufi y'ahantu barakujugunyara bakigendera abahetse iki gihe babasha kurira bakajya gupfumura aha harimo amagambo ageze muri atatu icya mbere hari umuhate w'abahetsi n'urukundo rw'abahetsi icya kabiri kumenya gupfumurira aho Yesu ari kuko hari igihe upfumura nabi ugapfumurira imbere y'undi muntu aho gupfumurira aho Yesu ari iki ni ikindi icya gatatu hari ijambo Yesu yavuze uyu muntu amubonye imbere ye ngo icya mbere yaramubwiye ngo ibyaha byawe ugize gute urabibabariwe Yesu iyo aje gukiza umuntu icya mbere akora burya ni ukumubabarira ibyaha niyo urebye ku irembo ryitwa ryiza ikintu bakoze cya mbere kidendezi Betesida Prito ikintu cya mbere Yesu yakoze kuri ramwe nawe yaramubwiye ngo ibyaha byawe ugize gute urabibabariwe bisobanura ngo iyo wakiriye imbabazi z'Imana uba wakiriye n'ubuzima uba wakiriye gukira n'indwara uba wakiriye n'andi mahirwe uba wakiriye umugisha iyo wakiriye imbabazi biratangaje ko atamubwiye ngo indwara yawe irakize ijambo rya mbere yamubwiye ngo ibyaha byawe ugize urabibabariwe mu mbabazi z'Imana muri kiriya gikorwa Yesu yakoze igorogota harimo gukira ibyaha ariko no gukira n'ibindi byose haleluya zaba zakarande zaba indwara upfa kupfumurira aho agize gute ari ndumva ari cyo navuga aba France kuri abizi kare umunyembaraga cyane ariko bo njye wenda ndabonamo angle ebyiri icya mbere imbaraga z'abahetsi imbaraga z'abanyamasengesho kudacogora guhaguruka uhagurutse kandi icyo uhagurutse ukakigeraho icyo ni icya mbere icya kabiri nabonye agaciro ka nyir'inzu yumvise umubabaro wo baje bahetse ahubwo atereka mbareke basakambure icy'ingenzi ni uko bagera kuri Yesu ariko ubu niba yaranabishyuje bashobora kuba baramwishyuriye kubera umuhate ntabwo tubizi neza ko ntituzi aho batiye urwego tuzi n'aho baguze umugozi icyo tubonye ko ni uko ibikoresho byumviye abahetse ariko abantu bo ntibumvire abahetse harimo ikintu gikomeye icyo tubona uburyo ki abantu mu buzima bakunze kwima abandi inzira bakabimisha n'amahirwe babishaka ariko ngo batere urwego ati igi rwego se ndi mwene wanyu ruremera barurira ntirwavunika bahambira umugozi kandi umutari urwego rumwe kuko bivuze mu kare nk'abantu bane baramuhetse birumvikana ingobyi ze ikindi ati twebwe kugendera Kristo yashatuzanye twaje mugira imbere ya Kristo baragenda bamanurira imbere bitonze n'imigozi ntiyacika ariko abaje bigenza abahaze abazi ubyibuka Kaperinawumu mu buti tubyemera harimo amasomo agera kuri atanu afite imbaraga ikintu cya mbere umuntu uhagurutse gusenga ntakahagarike atarabona icyo arimo asengera kabiri aho bizagusaba hose ko wasengera ukumva Imana irakumva ntuzabure kujyayo gusa wirinde uko hagenda kandi ugende w'ubwenge gatatu ntuzagushwe n'uko abantu bakwimye inzira
zigera kuri Kristo. Ugomba kuyishaka mu nzira n'izindi zaboneka. Yego. Icya kane gikomeye. Gikomeye. Nukubara neza mu mibare yawe utarikwa haho. Niho kuse bako mana yabwiye Mose ngo ntabwo ushobora kumbona ariko bugufi bwawe harurutare kindi gihagaturambona kumenya Yesu ahagaze neza kora imibare neza cyane rwose komye ati aha nabibona kandi imibare myiza nuko twe tuba dukijwe nta bya haturimo ugasenga Imana icyanyuma ngiye gusorezaho nakunze cyane kikananezeza kuruta ibindi byose no buryo umuntu yakiriye imbabazi ariko reka ngo amakuru farah ntabwo byari byaha byo kumugara kumugara si icyaha ntabwo ari icyaha ahubwo ni ibyaha byo mu bumuga mu bumuga hamwe ibyaha mu bukene hamwe ibyaha mu bukene hamwe ibyaha kwikoma abantu ubundi mu bumuga umuntu akora nk'ibyaha yego cyane mu tekinika uti nyirinzu uti ihangane zakwishyura ejo kandi ntayo ufite Yesu yamubariye ibyaha byo mu bumuga yamubariye ubumuga nako nashaka abantu imana ibabarira ibyaha byo mu bumuga kandi bakize n'ubumuga bwawe y'Kristo ntabwo ikibazo ubundi bakambwira mukozi w'Imana abantu bari baje ngo kusinga ubwo bari mu mibi we Kristo ikintu cya mbere ngo ubwize ukuri mu bukene abantu mu bumuga bw'ubukene abantu bakora nk'amakosa vano awe amubabarira amakosa yo mu bumuga ajya yamuhagurutse kemera ngo nyinzu yabuze ubwishyu se babira ngo utihangana ejo nzayazana sura uru yacura nina rero turabishya mu bigerageza abantu baharye kwihangana byanga Kristo aramubwira ati ninguhagurutse ndanguhe mu kiki abanza mu kizi byabyo mu bumuga uzi ibyaha abantu bakora y'urugo rutameze neza uzi ibyaha byo mu bumuga ni ibyaha byo mu bumuga uzi ko hari nugeraho asengera n'umugabo we cyangwa umugore we ngo apfe yagize Imana umuntu uzi ati Imana Imana ati mbonye urupfu ati yamujyanye araho nagiye ndavuga ntiko tuzenye mbonye urupfu kuri runaka Imana urukureho ati habeho gushaka kw'Imana ariko bimera mu bumuga bumuga ushoboje yakumera bamwirukana mu bumuga dukora nk'ibyaha byinshi la mastef edobias hanyuma arangije we Kristo abanza mubara ibyaha byo mu bumuga mu bukene hamwe ibyaha atari byo kuko twatu nko kwinuba baranyanga bankunda ikindi namukundiye ni kimwe yaramubwiye ngo ngiye ku kikisa atatumye atamugumije mu iteraniro ese amubwira ngo sohoka ugire wigendere ubundi urumva Kristo afata igihe yatakaje atagenda afite igihe yatakaje yicaye asanga igikwire si ukwicaraho ahubwo no kugenda kabiri kugira ngo amwereke ko abamenye inzira ari maza bari bubimuhe arimo yigenza reka mbabwire aka kantu yakavuze neza abatwimye inzira mu bumuga bazayiduha dukize mu buzima dusohoka bari twimye tuzi ariko bazayiduha dusohoka ni nk'uko yavuze naza ngo ni mubohore yigendere kandi yari yamukuye mu mva umwe ngo urazasohoka kandi azirutse kandi araziritse none hari n'ikindi n'umwe yasanze kuri Bethesda yambwiye ati korera uburiri ibintu byo kujya kwinaga mu mazi byihorere nahageze ni ukuvuga rero ngo icyo biri hanje ngo ufate Imana ishimwe afashe ikintu kindi natekereje nk'umuntu w'Imana ntabwo twongera kubona abahetse nabyo ni isomo rikomeye umushumba waguhetse ushumba wagusengeye muvuga butumwa wakubaye hafi wakugira abantu baguhumurije ntiwagombye gusukari nicyo nari ngiye kubaza kubera icyo abantu ba rimwe na rimwe cyangwa kenshi badaha agaciro abahetsi ngiye nkibarize ugiye niba wigeze urwaraho na rimwe cyane ugiye kwa mwaga ukize basubiyeyo reka nicyabonye ashakanye byose reka nisi wegeze ujya gushimira abaganga niko isi imeze ntabwo dushima isi na mirazi yakujyanye umushoferi ntunamwibuka ndakubwiza ukuri ibintu niko isi imeze iyo umuntu akubonyeho icya gushakaho wongera gusubirana kuko buriya njye kubabwira the principle igoye iyo nkunda kuvuga ijambo iyo nkunda ijambo jowe nizina nkunda ubundi reka mvuge ngo fara cyangwa iyo nkubwire iyo nkunda kubivuga kandi aka kantu kazagere kure hari utaho ngiye kubwira yewe nkubwire ikintu gikomeye nta muntu ukunda undi ahubwo umuntu ari ikunda akikundira mu wundi
mugasubiremo cyane muranguru. Eh nkavuga cyane ko nta muntu ukunda undi. Ahubwo umuntu yikundira mu wundi. Nuvuga ngo nkewe sinkunze Yoweri ahubwo mukunze ko afite iyobokamana nimwegera nkavuga hari isi ndeba sinkunze Yoweri ahubwo nikundiye muri Yoweri ako kuvuga muri Yoweri ubona mu icyo ushaka nicyo nashakaga nongere mbira badukurikiye kuyobokamana TV abadukurikiye mwese mbabare n'ukuri mu buzima turimo ntibazakubeshya nta muntu ukunda undi. Yes, tuvuga rero ku kijyanye n'abahetsi nyine ndetse n'abahekwa burya umuntu wese bakwiye gushimirwa cyangwa gushyigikirwa mu buryo butandukanye. Hari umukozi w'Imana witwa Bishop Harerimana Jean Bosco ni umushumba mukuru w'amatorero ya Zelafat Holy Church mu Rwanda ndetse no ku isi niyo yaba atararatangira hano ariko mu masezerano nzi ko avuga yuko birimo kuko yakigeye yaduhaga ubuhamya tubwira ukuntu yajyaga ajya gusengera ku gikongoro nyine ntambabaza kiyobora ubwo butayu bwo mu mazi kera Imana imuha amasezerano yuko azaba umushumba ngo yari akiri muri ADPR. Yego ni umushumba rero ukoreshwa n'Imana ibintu bitandukanye bikomeye mu by'ukuri umuntu yavuga ngo abaye umuhetsi mwiza muri iki gihe ahetse rero Rwanda cyane cyane muri iyi minsi mikuru aha duteguriye igiterane gikomeye ni igiterane kizamara iminsi itanu kibera nyine mu itorero rye muri Zelafat Holy Church. Yaravuze ati rero uti ntabwo abanyarwanda nabaheka ngiye nyine maze bituma tumira umunyabitangaza cyangwa umuntu ukoreshwa n'Imana ibitangaza bikomeye ni mu bishop cyangwa mu pastor witwa Nema Prophet Nema Skatenda no wo muri Congo Kinshasa ni umuntu ukoreshwa ibintu bikomeye usengera mu master akomeye wabanye n'abazungu benshi Imana ikabakiza mu by'ukuri kumubona ngira ngo ni ibintu bitoroshye hano mu Rwanda ariko Bishop aramutuzaniye uyu muntu wenda icyo giterane mwarakibonye kuko kimaze iminsi gitrendinga kuri social media wenda namwe hari icyo mwabivugaho cyangwa mu by'ukuri mwashyigikira aya mavuta ya Bishop Harerimana Jean Bosco ndetse n'uyu mukozi w'Imana azanye kugira ngo abanyarwanda bumve yuko ari abahetsi beza ubundi baze bahekwe babageze ku birenge bya Yesu bitangaza bikoreye. Ya urakoze cyane Imana iguhe umugisha mbere yuko tuvuga ku mukozi w'Imana uzava muri Congo tukavuga kuri Bishop Harerimana Jean Bosco umukozi w'Imana ubundi amavuta atumira ndi umuhanuzi atumira undi umunyabitangaza atumira undi ku ruhande rumwe nubwo nyine yaje nkanamusengera nkanamuhanurira ariko afite amavuta kandi by'ukuri iyo ugiye kureba imwe bikorwa ni abantu babikurikirana ubona ari ibintu bifatika ni ibintu bifatika ariko biri mu masezerano y'Imana mbere na mbere tukatwe tumushimire kuko ubwe nawe ni amavuta kandi yifitemo imbaraga zo gukora umurimo w'Imana kandi bigaragara ko ahagurukiye mu gihe cye rero umuntu uhagurutse mu gihe cye agira nabo bahagurukana icyo ni cya mbere so ngenda bishyigikiye kuko abantu barakenewe guhekwa muri buno buryo we ntiyabishobora wenyine yasabye abandi mbere na mbere tubanze turore ese koko ibyo Bishop akora siko kuri niko kuri afite izo mbaraga ariko burya ni byiza ko amavuta atumira ndi umuhanuzi agatumira undi umunyabitangaza agatumira undi ibyo rero nkavuga ngo mbere na mbere nuko nta nabaye ngo respect tumuhaye respect turamwubashye twe ngira ngo ndamwubashye ngiye ibyo akora byose burya bikoramo ubukristo bwe nuko yitwara ubwabyo n'ibitangaza Imana nimukoresha uburyo butandukanye bwinshi ngiye vraiment ndanezerwa cyakabiri kuba yamutuzaniye uriya mugabo nagiye nkurikirana ibintu akora amastade yagiye akora ibitangaza bigaragara ko nawe afite imbaraga z'Imana kandi koko ukabona ko afite uburyo kandi ugiye kureba ntago Imana yakoresha ubundi umwe gusa nande bakoresha uriyo Nema wavuze n'izina ry'inyumvise rwa naryo Skatenda Nema nigeze kubona nakoreye muri Brazil abazungu bamwitabye abyo nabonye kuko nanjye nabonye mu kizonjya kuri internet gushakisha amazina kamabwiza kuri abanyarwanda bagize umugisha n'ubundi dusanga ngo umugisha ariko haje undi mugisha ukomeye ku buryo twararikira abantu bose batwumva nanjye nzaba nahari buriye numvise mahugurwa y'abakozi b'Imana sinibuka ko byanciye oya ni kuki kugira ku itariki umunani icyo nzi cyo harimo ni n'amahugurwa y'abakozi b'Imana kwa cumi n'abiri ikindi hakabamo gusangira iriya dini
wenda kuri dine reka bariho wenda tuvuga cyane dine uburyo iteguye yuko hazaba umusangiro muri Serena Hotel na abantu bazaba bifuza nyine gusangira n'aba bakozi b'Imana yaba Bishop Harerimana Jean Bosco ndetse na Prophet Nemas Katenda bagasangira bagasengana hazaba hari abaririmbyi batandukanye Aline Gahongayire Serge Rugamba ndetse n'abandi benshi batandukanye ariko Bishop cyangwa itorero ryasabye ko mu rwego rwo gushyigikira umurimo w'Imana ndetse no gushyigikira ayo mafuta yuko umuntu uzinjira muri iyo dine azatanga ibihumbi ijana hari abantu wenda bavuga bati ese ni ugucuruza impano z'Imana ese kubera iki bagiye kwishyura wenda muze kudusobanurira wenda mu buryo bw'umwuka bisobanuye iki murakoze cyane ngiye birantunguye kubaririye muri Serena Hotel ubundi ibihumbi ijana birya abantu bangahe ku bantu bagiye kuharira kwanza bantu basohoke muri Serena Hotel ubundi ibihumbi ijana urenze umuntu nkugira ngo ibiciro byo niba biza ubwabyo icya mbere kuba amavuta ataragiye muri twa muri ya mahoteli aciriritse ntekereza ko samiri ni amafaranga make rero hari igihe udafite ubushobozi umva ibintu birebire ariko ubundi fakture zaho nta utazizi ntabyo kujya uri munsi y'ibihumbi icumi na birahenze ndinango birahenze ukwabyo rero ntekereza ko ahubwo yaba yaragize make ahubwo bigaragara ko n'itoro ryashyizemo izindi mbaraga nshingiye uko mazi nshingiye uko nahageze nshingiye ikawa nahanyoye n'uko nahaririye ari fakture iri hejuru birumvikana ariko urumva ngo ijana nabyo usanga ariyo mafaranga make ashoboka bigaragara ko buri itoro ryongeyeho nk'andi ibihumbi ijana kuri buri muntu ubundi byakabaye nka 150 ngiye niko mbizi ushingiye ibiciro bihari bityo rero icyo si ikiguzi abantu ntibagira umuco ubundi hari nk'ibigo nakunze hanze abantu nabonye iyo atashye mu bukwe aza yizaniye ibiryo akaza yizaniye icyo kunywa akaza akagishyira imbere yawe n'abanyarwanda ntibamenye uwo muco wo gusangira wiza kurya ibyo bagenda nawe ufasha abandi bahari nkavuga ngo ntago ari gucuruza ko baragucuruza bagashyize nko kuri miliyoni ariko si ugucuruza izo ni facilities zo kugira ngo abantu babashe gukora icyo gikorwa kuza ukakira ijambo ry'Imana si no gusangira gusa umugabo akora ibitangaza abantu bararwaye gusa ikintu kiriho utumva ikintu arakirwaye ariko ucyumva aracyumva niyo mpamvu abifite n'abashoboye twagombye kuba duhari kugira ngo twumve umukozi w'Imana ntabwo ari fakture ndende rero bigaragara ko ahubwo ntekereza ko Zerafat Church ishobora kuba yarongeyeho no kuwundi muzi azongera ahandi hari raporo ya fakture hari muri Serena Hotel nk'uko tuhatsyambira aho wicaye aho ugiye kuvugira aho ugiye kurira reka mwiri ibintu bikomeye rero mbere yo kuvuga ahubwo genda nezerewe iri yerekwa yagize n'irizima kimwe n'andi mayerekwa yandi afite kukwicaza muri hoteli nziza icya mbere wicaye hehe uririye hehe usangiye nande ni umusore ugiye kuvamo usangiye na munyabitangaza kandi yaje guheka u Rwanda aje kudushyira mu bikorwa ni umugisha uhetse ubundi ahubwo abantu bagire vuba twitabire reka twumvire Pastor François icya mbere ngira ngo mushumba yavuze yabisobanuye icya mbere wonzi ni Bosco Bishop Bosco wenda muzi kuva ku Gisenyi wenda muzi cyane n'umushumba yamusobanuye urumva yajyaga no gusenga nzari gushakira mushumba ariko mu Rwanda hano urebe cyane karagaciyemo wenda reka mfatire kuri dine yego kuko Nemas Katenda we si muzi cyane ariko umuntu mu Bishop yagiye gutumira akemera kwishyura tike y'indege akagira ate aho hotel azararamo yaba byose ndatekereza ko adafite amafaranga yo gupfusa ni umuntu ufatika nubwo ntamuzi cyane ariko buriya tuzamumenya igihe azaba ageze hano ariko reka muguhumurize kuba muzabamenya ngiye reka nkubwize ukuri ese ntiwemera ko Imana imwamurinde cyane kuko nkunda gusoma se cyane ngiye nkunda gusoma ibitabo reka nkubwize ukuri umushumba yarebye kure Bishop yarebye kure atuzana umugabo w'ibitangaza umugabo w'imbaraga umugabo wakoreye Imana ibintu biremere natinya uza stade abantu badahuje uruhu ari umunyafurika akuza kandi ibitangaza akaboneka niyo ugiye harya kuri nuzi ukamukurikirana ukareba imbaraga afite nagira ngo mukubwira utati witegereza kuza mugore reka tumubwira cyiza kandi utanyemera ndakwemera cyane
niba unyemera rero umva kubwiza ukuri banyarwanda banyarwanda kaza bakongomana barunda baganda n'abatanzania nibaze gusa baze bikingije bamenya ariko ni ukuri twakiriye umugabo amabwiriza ngira ngo azaba yubahirizwa azaba yubahirizwa ko nitangira ry'igiterane ku wa gatatu hazaba abantu bose bazitabira bazakingira babazisuzu bazasuzumwa COVID-19 ku rusengero hariya kuri isare ya uwo bari Remera nyine hafi y'akagari ka Rukiri ya kabiri aho Zerafato Richard basengera ni byiza mba reka ngere ku kijyanye na dine numvise kuko si ntago narimaze iminsi impuze cyane ntago nagiye ni deep cyane ngo nkurikirane makuru ari kuvugwa muri gospel cyane ariko nje ntekereza ko ikibazo atari amafaranga amafaranga niyo yaba miliyoni ahubwo ikibazo nicyo uzahakura amen kuko sokerare rusherche mbo mu kinyarwanda intu kuvuga ngo cyagaciro kirahenze kandi ntekereza ko uko mwabye introduce ndumva ari igikorwa kiri prophetique ni igikorwa cy'ubuhanuzi ntabwo mbizi nimba abantu bazi ko Imana ishima kudukirisha ubupfu bw'ibibwirizwa ku buryo rimwe na rimwe hari igikorwa gikoreka mu isi y'umwuka ibintu bigakoreka tuvuge umuntu akavuga ati okay ndashaka nanjye kujya nicarana n'abami ndashaka nanjye kujya nicarana n'ibikomangoma ndashaka kujya ndira ahantu heza ndashaka kuba mu buzima bwo hejuru ndashaka kuba mu buzima bwiza ndashaka guhindurirwa amateka akavuga ati okay ndizera ko atari kujya kurya gusa ahubwo ni nicarana n'umuntu w'Imana ndi bwakira igitangaza gusa hari umukecuru duturanye ahantu ntuye banza aduhubamya wari twari turi kumwe ukuntu gusa Obaredi yafashe isakaramentu ry'ukaristiya noneho arasenga noneho ngo araritambagiza we ngo ikintu yakoze yararikurikiye aho rica hose nta nubwo yahuye na Obaredi ngo amukozeho n'ikiganza ngo yarafite ikibazo cy'amaguru ntiyagendaga ngo uko ari kurikira ngo arangije agarutse mu gihe cyo gutaha ngo yumva amaguru yakomeye ngo afate imbago ahaguruke yumva nta kizikeneye aratambuka yumva aragiye so niki icyo kintu bishaka kuvuga ibintu byose bikoreka mu buryo bwo kwizera ni mu buryo bw'iprophetique nge ndatekereza ko iki gikorwa giteguye mu buryo muri prophetique niwumva rero ikibazo ibihumbijana se abantu ko bajya kugisenye bakavayo babitsinzeyo wenda gatahana n'uruguma yasinze cyangwa yahuye n'ibindi bibazo ni urugero ndi gutanga ariko ndatekereza ko bazajyayo wenda batajya aho ngaho batajya muri ibyo ndashaka kwerekana ko hari n'igihe ariko nabo nibahejwe cyane banahakirira Yesu bantu kubonera igitangaza ndashaka kwerekana abantu ko ibihumbi ijana hari ibindi dushobora kuyatangamo ndetse rimwe na rimwe n'igitangaza ni amahirwe bazagiye kureba Aline Gahongayire ubwe nawe se nawe utarajya yuzuye ibyo kureba abacuranzi bawe n'ubundi uhora ahuza none urumva igihe ukuntu bimeze nabo bose bahuzuza urumva ni igiterane cyo guhembuka kandi njya mbona ibiterane hari ibitaramo bigiye bagasanga ameza amwe ya mbere tabure ya muri 60 ikarengana aho ngaho kero numva atari ikintu ariko ndajyana nabivugeho mbonyeho n'umwanya ugakomojeho abantu banabyumva nge nta nubwo numva ukuntu abantu baririmba sekira buzuza stade abantu b'Imana ntibayuzuza ntago njya mbyumva uziko n'igiterane batishyuje abantu batuzura kandi reka n'uyu muco nimba abantu baririmba sekira bashyigikirana bakabasapotinga bagatera imbere kuki abantu b'Imana tumva tutabasapotinga ngo nabo babashe gukora izindi ndirimbo nimba ari n'urusengero abashe kubaka izindi nsengero zitandukanye nimba ari ibikoresho bikenewe nabyo ngo bigurwe no abantu dufite ikintu ngo ngo mwebwe ngo muri abakozi b'Imana ye turi abakozi b'Imana ariko turiho mwisi turi kugendana kuki se Yesu yabwiye abigishwa abwiye ati ntumagire ikintu muzatwara aho muzajya nibo bagomba kubagaburira ni Yesu wabivuze ubwe so ikintu nshaka kuvuga gusupporting umukozi w'Imana gushyigikira umukozi w'Imana ni umugisha reka mbabwire ikintu kimwe umugisha mbibutse kukorerwa nta mugisha ubaho w'ubusa uza ukaza widumbukije ngo wakire for nothing turi kugendana gusenga bitanga imbaraga
gusenga ukize ibindi bintu ariko umugisha we nujya kukurikira inkuru za Yakobo umugisha yarayukoreye murakoze cyane Imana ibahe umugisha ntekereza ko abadukurikiranye bokamana hari umuntu wakoze ariko se hari abagabo ko bamushyigikiye bite twebwe icyo twahagurukiye no gusupporting abantu bose batanagira ngo ntazi ko twavugiye bino bintu nuko bitubajije nk'umunyamakuru tukabigusobanurira ariko byumvikane ngo twe mu mutima icyo tubona ni izo mbaraga wicaye ahantu n'umusanzu hajya ariko no hari cyo giye kuhakura ikindi ugiye kumva ijambo ry'Imana no guhembuka mu buzima iyo nayo ni support igiye ntekereza ko nubwo ntari mu mutima wabitegu ntekereza ko n'uwo muntu kuri samiri zaba ari nke kuko tuza hariho aho bagiye kujya ntombisubiremo bagiye kwicara hehe bagiye kuhafatira iki bagiye kwicara nande bagiye kuhakura izihe mbaraga ibyo ari bigatuma abantu mwese duhaguruka tugakora kandi ko abantu batabyumva ntibyabuza ko abandi kubyumva nanasoza njyewe ni nacyo nanasorezaho ndumva nta kindi ndi burenze kuri ibyo ntekereza ko ari nawe ubizi cyane ibintu by'igiterane nk'umunyamakuru wenda abanza yaranabatumiye akabasobanurira icyo igikomeye si amafaranga azatangwa si umwanya si iki ahubwo ni icy'abantu bazakurayo njye niyo ntuza yanjye igikomeye ni icy'abantu bazakurayo kandi nk'uko umushumba bivuga kirahari bitewe n'uriya mugabo ufite amateka ngira ngo ni ibintu byumvikana cyane ni igiterane rero kizatangira ku itariki 8 kikagera kuri 12 ni ukuvuga kizatangira ari ku wa gatatu ni muri Zerafat Holy Church aho basengera no ku wa kane no ku wa gatanu ku wa gatandatu nyine ayo masaha byose muzajya mubikurikira amapibulisita arahari yaba kuri YouTube yaba ku ma TV like TV One n'ahandi ni event nini iri gutegurwa mu buryo butandukanye ahubwo kugira ngo wiyandikishe cyangwa ukonfirime niba uzaba muri icyo giterane kuko hari umubare w'abantu uri limite nubwo turi kuvuga gutya ushobora no kuzashaka kubijyamo ntibibe bikigukundiye kuko uzaba waracyererewe imyanya yari iteganijwe yo kuzajya muri iyo dini yaramaze kuzura rero wowe udukurikiye waba uri mu Rwanda cyangwa uri no hanze kuko ushobora kuba uri hanze ukizera ukavuga ngo nanjye nari nkwiye kujya muri uriya musangire ko nkugiyemo mu buryo bw'umwuka nkugiyemo nanjye Imana nikorera abandi bitangaza bazahura n'uburiya mukozi w'Imana cyangwa n'abariya bakozi b'Imana nanjye nzahure nawe ushobora guhamagara kuri iyi nimero ni 0788500050 ukasaba tike ugasobanura uburyo ugomba ugasobanukirwa byose kuri kino giterane cyangwa ushobora no kubona nimero ya Bishop nayo ibihari kuri Bishop Harerimana Jean Bosco YouTube channel n'ahandi henshi kuri platform zitandukanye azitorero Zerafat Holy Church reka rero nshimire bano bakozi b'Imana twabanye muri kino kiganiro badusobanuriye umumaro w'abahetsi ni naho nari ninjiriye n'ubundi tuvuga kuri iki giterane Imana ibahereze umugisha cyane kandi nimutagusari ntimuzahura kubona umusaruro w'ivuga butumwa mwakoze ndetse n'irindi mugikora ribari muri make itorero rikeneye guhekana mureke duhekane mureke turwazanye mu by'ukuri naho byadusaba imbaraga reka twe kureba na reka buri wese ye kureba ngo ariko ntambabazi bimeze bitya n'undi na mureke duhekane mu by'ukuri hakenewe abahetsi hakenewe umutima w'imbabazi hakenewe umusamariya mwiza mu by'ukuri mureke duhekane mureke duhekane nibwo tuzagera aho tugera amena nibwo tuzasoza runo rugendo yesa duhana umugisha hari umuntu waciye abwiye undi atari kumwe nibura windwanya ariko winandwanirira byose byihorera ntakurwanirira ariko yo no kukurwanya ngira ngo ni ikinyarwanda cyumvikana ikinyarwanda avuze avuze ati basi nimba udashaka no kundwanirira basi ndeka wimpuhura ndaremaye nimba udashaka no kumpeka wimpuhura ubundi abakozi b'Imana tureke umwuka uko twubakane ibintu byo kurwanya kandi icyo umuntu agezeho tumushyigikire aho umuntu azamutse mu ntera tumushyigikire ibyo bituma abantu bashobora kuzamuka mu mbaraga Imana ibahe umugisha Pastor mwakoze cyane turabashimiye Pastor Ntambabazi afite channel ya YouTube akoreraho umurimo w'Imana yitwa TUT TUT ni ta
yunatano bundi nyine ubwo ni tauta ni mu ariko ni tut selave dile kwa ambo icyo tuvuze ngo tut ni ikinyarwanda cy'icyongereza ni tubaje kuvuza tv tubagira no kuvuza tv ariko cyo mu cyongereza ko tuvuga ngo tayuta ntijya kumvikana aho ngaho wahabona contact ziwe cyangwa uzishaka wa nibone ntugiye kubivuga uzishaka agiye kuziguhereza na pastor Francois okay zose zaba ziri ku kiganiro nyirizina nimero za bakoze b'Imana mwakoze cyane Imana umugisha nawe kandi shalom reka dusengera abantu ariko bakeneye guhekwa umushumba ni usenga ni usoza iteraniro nge nta kibazo nagira ngo mwese randevu mu giterane tubashyigikire ntabwo yabidutumye nta nubwo tumuvugira ariko twe twahagurukiye gushyigikirana no kubakana no kuzamurana amavuta ya Harerimana amurimo turayemera bishop kandi yatuzaniye umuntu w'amateka ukomeye Imana imugisha niyubahwe turabakunda cyane tuzabyita biruko dushoboye Imana nyiricyo turasenze mu butware bwa gukora ibitangaza n'imenyetso kandi mwami Imana umuntu wese uguteza amoko uyamuhe cyane ko tuzi ko bugishoboza ubwoko bwawe tanga umugisha hose kuri bose mu izina rya Yesu amen.